None si igisari ni iki? Igisari? Ntago nari impari muri uwo mwaka ndake. Eh? Ntago nari impari icyo gihe ibyo bintu. Igisari. Ibyo birandenze. Igisari ni iki? Igisari. Igisari biraterwa. Ari ikinyarwanda cyuzu ukavuga ngo igisari ntago napfa kukimenya. Ariko igisari reka nkatwe abantu uzaba abagenge n'abakomando nshobora kutambuka ugatangira gutya nkikomereza. Igisari. Ni kwa kundi usanga umuntu ni ibisebe. Ni ibisebe biba ku nka kenshi. Igisari urumva kera iyi nka arwanaga n'indi urumva ikari ukuntu yayijombaga ihembe ikayisarika tukabyita umusari. Igisari? Sha. Igisari walaye ntacyo nzi none. Igisari. Igisari? None se ngo beshye mana igisari ntacyo nzi. Icwende ni iki? Ewe kaguye icwende walaye. Ubundi nk'akantu katoga. Kanuka nyine ubundi icwende wakunda kubivuga ku muntu. Nimba uri umukameramani nyine ukafata ifungo rya danje kuko ati ari umukameramani yaguye icwende fo. Karafashe ya icwende ubundi abantu bakunda kutugomba kubivuga ku bintu bibi akenshi. Icwende. Icwende ni imyenda imeze gutera. Ntabwo mbyumva kabisa. Icwende se? Icwende nyine ni icwende ni ukuvuga ngo ntagapfa kaburiwe n'icwende. None se imikori ni? Imikori ni nko koza ikintu ntikirangire hagasigaho ibintu by'imikori nyine bigaragara nk'imikori tu. Hari n'ibindi byo mu Kinyarwanda byitwa imikori. Imikori sinzi ni mbizi yera nk'ibishyimbo nyine aba ari akantu gafite umusogwe. Then iyo kazanye umusogwe ugakuramo bya bishyimbo biriho nibyo bita imikori. Bayiteka nk'uko bateka ibishyimbo. Imikori se? Imikori nyine ni kwa kundi nyine uba ufite nk'umupira w'umweru tu. Noneho nyine ukaba ufiteho nyine nk'ikizinga. Iyo ngiyo aba ari imikori. None se umukono? Umukono? Byaterwa niyo utwaye imodoka umuntu aba afite umukono indege igira umukono n'umuntu ku giti cye agira umukono like nk'iyo ari kwandika mu ishuri babyita umukono. None se ubwo umukono muri make ni icyo mbwiye ibintu byinshi. Umukono ni ugufinyora. Umukono? Umukono? Umukono ntabwo nzi kabisa. Gerageza. Ntabwo nzi kabisa. Umukono ni ukwandika ibintu bigaragara bisomeka kabisa oji. Mwumvise ibisobanuro bitandukanye urubyiruko ruduhaye nyuma kuzengurutsa mikoro na kamera zacu mu bice bitandukanye. Reka twifashe inkoranyamagambo y'Ikinyarwanda turebera mu isomo ry'amagambo tuganiriyeho. Imikori. Mu nkoranyamagambo y'Ikinyarwanda batubwira ko imikori ari ibimenyetso bisigara inyuma mu gihe ikintu cyogejwe nabi cyangwa se cyameshwe nabi. Tujye tubona iyo wogeje nk'amasahani hagasigaraho ibintu by'ibirongo bigaragara ko ari umwanda. Biriya nibyo bita imikori. Icwende. Mu nkoranyamagambo y'Ikinyarwanda batubwira ko icwende ari agakoresho bifashishaga hambere bakabikamo amavuta y'inka. Igisari. Igisari ni igikomere cy'inka. Umukono. Mu nkoranyamagambo y'Ikinyarwanda badusobanurira umukono mu buryo butatu. Hari umukono ushatse gusobanura icyerekezo umuntu cyangwa ikintu kiri kuganamo, hakabaho umukono w'iburyo n'uw'ibumoso. Nanone batubwira ko umukono ari ijambo ryaturutse ku ijambo ry'Igiswahili bivuga akaboko. Mukono. Bakongera bakatubwira ko umukono ari uburyo umuntu yandikamo. Tujya twumva bavuga ngo ufite umukono mwiza cyangwa umukono mubi. Buriya buryo bandikamo nibwo bita umukono. Ayo niyo magambo twaganiriyeho kuri uyu munsi. Ndizera ko hari icyo ubashije gutoramo. Jya ugumana natwe twigane Ikinyarwanda. Iki kiganiro cyo nakagaruka. Nge nitwa Olivier Tuyisenge.